Junamiti system yaramamagaraga twaravuganaga mu burwayi bwe ariko yagirinze yitaba imana naramugeraho ku kiriyo cya Brava no gushyingurwa kwe mwabonye abantu bari bahari ako ninde yamugezeho mu gihe ararwaye kubera iki dukunda abapfu kuki dukunda umuntu ariko yapfuye wari bakunda abapfu ijambo ry'indirimbo ubwaryo izina ry'indirimbo ryo ubwaryo ngira ngo yabivuga tuba tuvuga uburyo abantu tuba mu isi navuga ngo yindashima aho umuntu abana n'abantu bakaba bamurwanya bamutuka bamuvuga nabi ariko yamara gupfa bose bakamusingiza aranavuga ati nimara gupfa FM indirimbo zanjye bazazikina ushobora kumara umunsi wose utumvise indirimbo ya Bulldog bayikina kuri radiyo ariko nk'uko yabivuze biramutse bibayeho Imana ibimurinde wajya kumva buri radiyo yose iri gucuranga indirimbo z'umunsi wose usanga umuntu ukiri muzima ari bake cyane bita ku mibereho yiwe ariko yaba yapfuye ugasanga benshi barashaka kumaririza ibyiwe ngo bamenye icyo gihe cyangwa se nibwo babonye umwanya wo kumupostinga ariko nk'icyo gihe umuntu simbyifuje ko nshaka gupfa ariko biramutse bibayeho usanga indirimbo zanjye zose nizo ntekereza ko badafite zihari bari kuzikina naye makusombishe muri ya ndirimbo ya Zero Trap yitwa Sinabyaye ku buryo abantu banamwataka akanatumizwa urwego rw'ubugenza cya Rebu mu gusobanura ibijyanye n'iyo ndirimbo nk'umuhanzi abahanzi b'iki gihe baridagaduye cyane bagira ku rwego barengera abahanzi barimo ibishego hari ukuntu arimo ibishego bakazimiza ngo igare ngo ari kunyonga igare nka kinyuma akinyuma ni agaki uhasanga ari akaguru k'inyuma cyangwa akavuga akabongosho so akinyuma rero ntabwo wamenya ngo ni agaki pifure amenye Bulldog ko ntabwo yagiye muri famiye nta kantu ka nyina yigeze avuga ngo mama niyo ngo mama ni agaki niyo nka nyoko mama hirwe nkura hakomeye niyo ryaba rimwe gusa wenda ryama gutuza rimwe gusa urumva ko ibintu twaririmbye iyo rimwe gusa twaremagana iki ngo abarara nahaga ka nyina bazifata nkaho nkabo twahoze dusangira twego umukozi wacu witwa Gabon Boy wo mu rugo yawe nkuko imbwa yo kwa Rock yitwa ibyo byo twumva indirimbo bita bibaye twaje turi ubundi imbere indirimbo yasohokeraga muri Sunday Night Star Forum Salus Relax yego muri ya ndirimbo harimo backing za Courage kuko bayikoreye muri Bridge Record kandi Courage yakoreraga hafi na Bridge muri bo harimo iriya ndirimbo ngo yitwa bibaye bibaye akankunda bayikuye ku ndirimbo yitwa yari kibeka siniseme siniseme mu maguru mashya igahita ibagiza bano bantu bibaye nibwo twakoze indirimbo natwe yitwa reba uwo mwana agenda neza aseka neza arahebuje nibwo twatuyikubita mu minota 33 tukiva muri studio kuronshinga indirimbo yacu uwo bita DJ Adams abahaye SMS ari Mike Karangwa arabwa ati Jazz Family bayishishuye niba babeshya ati mushake indirimbo bita Adams akadura turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo 7/8/2344 kubifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar resto nziza iri ku rwego rwo hejuru uza kubagana wa makozo 7/8/2347/87 ubundi urugero rw'ibiro byawe
ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kuwundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni 3D TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Habiyambere Jean Baptiste Bahati Makacha umuheburayo The Black Scorpion inyoza Dr. BM All right. Bunda mazina yanjye yose nkunda umuntu avuga neza neza nta na rimwe asimbutse kandi akabivuga uko bikurikirana. Niko mbikoze? Nuko kabisa. Bamaze kuyoka. Big up to me. Big up Bambla. Big up to yourself. Thank you brother man. Thank you so much. Is it fresh? Bomba class. Eh, fresh is the man. Yeah, it's been a long time since I said I'm acheme igihe kinini cyane nukuvuga ngo hari ndi mishinga turimo mu misiri imbere ubundi ngiye nigeze kubwira kasi episo namubwira ati nuzajyumbura ukora amazi cy'umweru ukora amazi by'umweru bibiri utabona kuri YouTube uje uvuga ati muhungu ari he uko biri kose haba ari ikintu nokeje mu gikari yego so rero n'umungu niko bimeze hari ikintu ndi hari ikintu ndi guteka kuryo ngiyo mu misiri imbere muratangira kukibona kuri screen big screen cyangwa se small screen bitewe n'icyo ukoresha ariko beta nuko ufite big ukajya ureba noneho muri make ngiye kwakubita movie oh yes haraciyemo igihe cyane ugiye kugarura twa tuntu twawe haciye imyaka igera kuri itatu nakora filime ndakora filime kabisa rero kuri muri mbaya sha nyuma yambaye nakoze za superstar nakoze bita true love nakoze my ex boyfriend so rero ubu ngubu rero my ex boyfriend ni mama filime ya danje kabisa yeah so rero ubu ngubu ngiye kubazana filime esha bundi na postings mfite filime ebyiri none zeza arancanze ndavuga mfite filime yitwa diaspora we see diaspora mfite n'indi yitwa the prophet ndavuga tre na danchance ngiye kujya kuri tele mwabanyarwanda ni mu mitiremo nkuri iyi Ese kuba tuye diaspora? Ushaba tuye diaspora? Ifite inkuru ya kasa. Abantu nka 80 ku hafi ku ijana. Mu bantu ijana 80 batoye diaspora. Si story ya hino yizi? Ryoshye ite ugakubitwa n'inkuba. Cheke story. Ndaje mbakubite diaspora. Buri mu diaspora wese ahava akagira. Ngica ategeje filime twa diaspora. Diaspora kabisa. Zabirimo ba diaspora n'abanyarwanda bari mu gihugu n'abarundi bari Burundi n'abakongomani bari imurenge ubundi abakongomani ubundi abakongomani n'abanyarwanda na bene wacu bibera muri Kongo n'abakongomani bavuga urumbi rw'ikinyarwanda numva ngo ni abakongomani bavuga urumbi rw'ikinyarwanda bumva ikinyarwanda ariko bamwe namwe bafite nationalite zo mu Rwanda bafite nationalite zo muri Kongo abandi Burundi ako ziko ari byo bumva ikinyarwanda neza nkatwe buri muntu wese ku isahava akagera umva ikinyarwanda uretse yuko ikinitse half icyongereza half kinyarwanda so bivuze ngo nabandi bantu batazi ikinyarwanda umva icyongereza naho ariko français rwose murabizi yuko te ne connais pas très très compliqué français it's very very difficult so rero maze iminsi muri ibyo bintu nanubwo birarangira uko uyu munsi nifite aka off nkahita avuga ati uyu munsi kuki umuntu atabatamo mwongera nkasuhuza Romeo tukajya ariko si yo gusa si diaspora ni yanjye hari n'indi y'abandi yo itaratangazwa none izina ryayo noneho abakiteri barimo noneho cyangwa se mwaratetse kabisa mwatetse mu mazi iminsi duteka tumaze iminsi turi gutegurira abanyarwanda ibintu byiza kandi binarenze mu minsi iri imbere atangira kubibona nzazangamba ibabwire nzababwira abo bikurikira umunsi ku munsi tujya gutangira kubaha filime ibaze nawe nyuma y'imyaka ine nakina filime Naye nyiri kwandika ndi mu bitabo. Wandika sha. Naye nyiri mu bitabo ndi naye nyiri kwandika ndi mu bitabo. So ngayo nguko rero amakuru ya musirikare. Meze fresh turakomeye kuri 3. Wumvisha album ya Redman na Bulldog. Abari ho duhera ko nuko mba hari. Bega album we. Bega bahanga we. Ndibaza. Mu buzima bwa muzika nyarwanda wemera yuko Redman na Bulldog ari bo baraperi bahagarara baraperi bose mu Rwanda. Nyuma yuko buri muraperi wese aza hano kuri mikoro akavuga ati ninge muraperi wa danje ari bushara avuga ko ari wa danje nk'inkuta za nuza neza za rubuga za rena nizo zabikubwira hanyuma haza bitre akavuga ati njyewe noneho haza uwo bita zo trap we nabonye indirimbo yari bavuze ngo bakure urya we nakasa ibintu by'imitukuri yabona nawe ararenze hakaza ishkevin yagiye kuvuga ngo niwe muraperi wa mbere buri wese avuga ati nibyo
harabara pe rano benshi mu Rwanda pe Fireman arahari Green P hakaza Pifra yo ne wa mbere nemera rero ngiye buri Pifra Capiro P the Capiro P the Green Imana y'i Imana y'i Rwanda niko yita ariko nono heje barapa byose hejuru yabo bose uko barapa barapa buri yatye twemera hejuru y'umushwi hari inkoko hari inkoko hejuru y'inkoko hari imbata hejuru y'imbata hari dendo hejuru ya dendo hari indege hejuru y'indege hari cyogajuru mwabagabo mwe Riderman na Bulldog umwe ni indege undi ni cyogajuru cyane cyane ko banafana na bubwabo ubwo rero Riderman ni wakubwira niba ari cyogajuru cyangwa se Bulldog ari cyogajuru ariko hagati yabo umwe muri bo ni indege undi ni cyogajuru bivuze ngo nibo bayoboye ikirere ntabwo byari bisanzwe ko abaharapiri babiri bihuza bagakora album ubo nanubwo bisanzwe no mu yindi miziki ko abahanzi babiri bahura badasanzwe badasanzwe ari itsinda yego bagahura ko bateka dukora icyo kintu bivuze ngo igitekerezo bagize ni nyamibwa bahita bari kuri cyumba cy'amateka bakavuga yuko bahuriye mu ndirimbo ya Mico the Best mu bisumizi nayirimo indirimbo ya Mico Mico aritegereza avuga ati njewe abaraperi bamenemera mu Rwanda Riderman ni Bulldog il faut ko baza mu ndirimbo yanjye ibaze Mico guha abaraperi babiri kora bakaza mu ndirimbo ye yakomeje ku nabo yaririmbyemo cyangwa kuye mu mutako mu minsi ashize ngiye kwigana na Riderman yambwiye ikintu kirankanga muri verse y'indirimbo ya Mico yasohoka na verse ya Bulldog Riderman yicaye mu office Bulldog ajya muri studio bose yandika imirongo ye bagiye guhura mu ndirimbo basanga banditse numva nka objectif nuza navuga ngo iki Sije apana sije ni nka sije basanga bose bahurije kuri story imwe bagiye kuvugaho nyuma kuri recording iyo ndirimbo urumva abasaza amaze kuri recording na bakapo bose hari abo misumizi hari ahantu baramwe ndamwemerera ateganyirije abantu baruhukira bicara bafata ka fanta akabyeri ku munuka kanwa ariko aho hantu hanwera umuntu urimo haramu waje kwende mu bisumisi yego umugira bica ngo rero bamaze bari ku meditate bumva nandi bakoze baravuga ati igitekerezo kivaho Bulldog atari ku musa ibi bintu Riderman na ati nyamara ibi bintu Mico ati ni mwicare mwabagabo mwe mutekereze nimwe hip hop y'u Rwanda isigaranye mu bikora icyo mure kintu mwakora bikomoka aho ngaho rero bahita bakora album y'indirimbo esheshatu ngira ngo ubwo mirukayo nawe iyi album twayivuzeho mbere kwisohoka urabyibuka ariko mu kuyivugaho twari tutarayumva ariko tuvuga dute ino album uko biri kose izahanga muri abantu wanyemera ngita uyu muntu gatoya ni ibikira giye kuririmba bakoze ndirimbo nyinshi cyane onyereza insomere tracklist bakoze album ikomeye cyane ni album iriho indirimbo zigera muri genetically EP mu mabarire y'Abanyarwanda n'Inyarwandakazi kandi ni album uri kuba mbere bibaye ko bano bahanze barapira basohora indirimbo zingana gutya maze ari amount y'izikagirwe shiku zingana gutya hari indirimbo imwe yitwa Nkubona 4 ehe nkubona fo ari nayo uwitwa dukomeza gatoya gace uwitwa minister utuma twishima yarapostinze aravuga ati nange umuntu wese ushaka kubika imbehe yundi mubona fo respect kuri mwebwe mwabagabo mwe Riderman na Bulldog mwakoze iba zinkubona fo na minister utuma twishima ariko by the way reka nane mbivuga gutya gusa umuntu bita utuma twishima ngo ni minister turi kuvuga w'urubyiruko akaba anafite mu nshingano ze ubuhanzi n'umwe mu baministre bicaye kuri no ntebe bagahita bigarurira igikundira kingana neza nk'icyo Habineza Joe yari afite nyuma y'urupfu rwa nyakwigendera Habineza Joe wari minisitiri w'urubyiruko nyuma ye na wundi mu minisitiri wigeza kundwa ngo urubyiruko rwonya rumwiyumvimo cyane nk'uyu nguyu icyo kintu nacyemera ngo utuma twishima imana twibutsa Joe kuko
usanga yahuye na bushari baganiriye ya ba Titi Brown Titi Brown dancer iko Titi Brown Titi Brown dancer barahuye yahuye n'abantu abanze guhura tumiye Nessa na Bitira ibaze gutumira Nessa arabatumira ngo basangire tuganire no bitekerezo mufite no kuvuga ngo minister utuma twishima urubyiruko yarwo yumvishemo cyane narwo rumwe yumvamo rekana nibiri banga aba bamwe mu bayobozi mutaye munaza niba ushaka kuba umuyobozi ukunzwe icyambere yegereza urubyiruko garagariza urubyiruko ko urukunze n'urugaragariza ko urukunze narwo ruzagukunda mujye mukunda kubona ukuntu Mimosa minister of sport ajya kunda amace yose abahari so niba uyoboye ikintu kugira ngo kigukunde nawe gikunde dukomeze nyuma ya nkubona fo bare ku indirimbo bita hip hop hip hop iyi ni hip hop ni hip mani bara abajene komeze akabiri gatatu nako gatatu iyo bita mubaniga ehe mubaniga komeza mise kigoramye komeza ukora indirimbo yitwa amategeko 10 album yabo yitwa icyumba cy'amategeko ego bashyiraho indirimbo bakunda bakunda bapfure yo ngene nshaka kuvugaho cyane why kubera iki bakunda bapfu ese koko birakwiriye ko tukunda umuntu ariko yavuye mu buzima no reka tutekereze okay ndaza kwifashisha ndahamagara Radamana ndetse na Bulldog ndamuhamagara ninge imana baranyita ndashaka kubabaza kubera iki reka tujye dusubire amateka y'abastari benshi cyane bagiye batuvamo kandi ugasanga amaze gupfa nibwo abantu bamugaragarije urukundo tujye kunya kwigenda Jay Paul mbere ko yitaba imana mbere ko atahuka yabanje gufunga ni bande bamusuye nanjye ubwanjye ndimo ndishyiramo uretse yuko ntanagize n'amahirwe yo kumushyingura kubera ko twatumiwe mu bya covid ariko nabwo nanjye ndi mu bitaro Jay Paul yitabye imana ndi mu bitaro ndwaye kubera iki yasuwe na bangahe mu yarafunzwe Jay Paul mbere ko yitabye imana mwibuke neza ko yarageze ku rwego abantu batagishaka kumva indirimbo ze basigaye bavuga ngo yarazimye Jay Paul mbere yuko yitabye imana ni ikihe gitaramo gikomeye mwaherukaga kumubonamo Jay Paul mbere yuko yitaba Imana ninde muntu niyekora bikomeye yararetse gukora uretse ko yasize akoze gospel ariko amaze kwitaba Imana amaze gupfa Jay Paul yabaye Jay Paul hahandi no kumuso kumushyingura irusororo mwari muri covid ari mibare narengwa ariko abantu baranga baruza rusororo haba ikibazo abamotari bajya imihanda baruzura why kuki dukunda abapfu kuki umuntu akiruhuta amubwira ngo ndagukunda kuki umuntu kuki ujya gushyira indabyo kumva y'umuntu utari kubibona kumva y'umuntu witahiye kumva y'umuntu utanabye kuki ari muzima utamugeraho urwango ruva mu bantu rubahehe ese koko ese twakabaye turi abantu bakunda umuntu ariko yapfuye ese turabakwereka urukundo umuntu yapfuye ararubona se umuntu bita Riderman na Jay Paul na Bulldog imana ibahe umugisha blessing tujye kunya kwigenda producer junior multi system murabizi indwara yageze yarage nge multi system imana yamwijimba babarire nsabye mbabaze junior twavugana ngo umunsi ku munsi kuri telefone buri munsi ngo ndaza gukureba arwaye akirwaye buri munsi nzaza gukureba bro sometimes nkamuhamagara nk'excuse sorry nanze ku munsi ndakugiraho none byanze bo nkamwereza amafaranga ni ibintu bisanzwe ko umuntu rwaye wese ubufasha ariko nge nagoma agaciro ubufasha June meti system yaramamagaraga twaravuganaga mu burwayi bwe ariko yagirinze yitaba imana naramugeraho ku munsi w'ikiriyo cy'amushyingura narimara no kumusezerana narimara se uko niko twakabaye tubana kuki dukunda bapfu
kuki dukunda ibyo byose nyine ibyo kuki dukunda bapfu ngiye ku kiriro cya junior system nafashe mikoro ndavuga ati nsabye imbabazi umuryango wa junior system bari baraho ngaho mbasabye imbabazi kubera yuko arinze yitaba imana mbizi ko arwaye ntarigeze mugeraho nanashimira cyane umuntu witwa Uncle Austin ndamushimira ndashimira umuntu bita Zizu Al Pacino ndashimira umuntu King James ndashimira abo nabantu babaye hafi Juni dusimbuke gatoya tujya kuri Eva Bravane nyakwigendera mbere yuko yitaba imana Bravane ninde muntu aheruka kumucuranga ari ku munsi yitaba imana indirimbo zacuranze amaradiyo yose yacuranze indirimbo ze zose Eva Bravane yagiye kwitaba imana abantu basigaye bavuga ngo yarazimye musubize amaso nyamurebe bavuga ngo ntago agikora umuziki sinzi ngo yatandukanye na New Level yabagamo ngo sinzi bro kuki dukunda abapfu kukiriho cya Bravane no gushyingurwa kwe mwabonye abantu bari bahari ako ninde wamugeze wo mugihe ararwaye uretse Tizo muri active babanaga uretse uno muhanzi nuza wa gakondo nuza Ruti Joel urumva bari inshuti ye cyane nawe barabanaga kubera icyo dukunda abapfu ntabwo tujye kuvuga okay tuvye mu mastari tujye muri mwebwe abantu basanzwe reba wowe umuntu wowe buri munsi uyu muntu yitabye imana turapostinga ngo rest in peace ugasanga uri gupostinga umuntu ngo rest in peace ariko mu gihe yararwaye ntabwo mu gihe yarakiri mu buzima ntabwo wigeze umubwira ngo bro ejo bundi nari kumva Kiss FM numvaga story hari ukuntu iyo ndi mu modoka buriya kenshi numva Kiss FM cyangwa numva Isibo FM numva za story kuri Kiss FM akunda kuvuga bavugaga story k'umutipe abatipe bagenzi be bayoba ukuntu asigaye yararwaye umutipe ararwara agera ku rwego rwo gupfa hahandi batarangije amafaranga njya kwivuza hanze nyine bararwana biranga ariko nyuma hahandi nyine bona ko byarangiye nyuma aza kugera amahirwe imana mutabara arakira ikibazo rero si uko yakize ikibazo abantu bari bavuze kuri Kiss FM nuko uwo muje amageze ku rwego nta kintu gitunze mu nzu we nta kintu gifite ni imodoka ye numva ngo ageze ku rwego murahura ko mwatuye telefone yawe ni nziza agahita yiguha ngo n'ubundi by'isi ni ubusa nese umusa ko mfite ikibazo wanije imodoka agahita guteza imodoka ati genda cyo ibibazo byawe inkweto wamubona agahita akura akamambira inkweto akaziguha ikintu ugera mu nzu iwe wabona wakuramo ikintu n'intebe ndageze ngo ibintu byose bishaba ngo n'intebe zirajya n'ibitanda asigaye arara hasi kubera turoma afite n'urukundo afitiye abantu no kubona ko iby'isi ari ubusa n'ubundi isi yari agiye kubisiga kubera icyo dukunda abapfu kuki dukunda umuntu ariko yapfuye wayo nyiri aho ngaho reka mpita mpamagara Riderman ndashaka kubaza kubera iki batekeje mu ndirimbo zose bakoze zose it's okay ariko kuki batekeje utahita tuvuga ati dukunda abapfu wayo ikomeye cyane kubera iki amagare Riderman iri gusana numve makaca nyamabara nyamabara bimeze gute se papa tutarajya kure cyane ndaguhamagaye ndi mu kiganiro kuri 3D n'ukuri ndi kuri mikoro ni ukuvuga ngo twa turi mu busesenguzi turi kuri album yitwa icyumba cy'amategeko ariko twibanda cyane ku ndirimbo yitwa bakunda abapfu ndavuga ati kanze ngo uhamagare nk'umusaza tubwireho gato cyane iminota mike cyane ishoboka bakunda abapfu ijambo ry'indirimbo ubwaryo izina ry'indirimbo ryo ubwaryo ngira ngo yabivuga tuba tuvuga uburyo abantu tuba mu isi navuga ngo yindashima aho umuntu abana n'abantu bakaba bamurwanya bamutuka bamuvuga nabi ariko yamara gupfa bose bakamusingiza ushobora kubana n'abantu tugenda tubibona mu buzima busanzwe ugasanga nk'umuntu runaka
yenda ararwaye cyangwa se afite ibindi bibazo abantu bagatabaza abantu mumfashe gutya mumfashe gutya ntihagira umutabara ariko yamara gupfa bose bagahurura bakaza bakavuga ukuntu yari umuntu mwiza ari igitangaza yari ibiki n'ibiki nyamara cyagihariho bataramufashaga urugero rworoshye ni nka Michael Jackson mu gihe yari ariho mu minsi ya nyuma yahoraga mu nkiko abantu bamutuka bavuga ngo asambanya abana bavuga yuko yanga birabura bamuvuga nabi amaze gupfa abantu bose indirimbo ze barazikina kandi bari baraziciye barazikina bamuvuga neza indirimbo ze zirongera ziracuruza abantu batangira kumusingiza bahubongera kumwita King n'ibindi byose ariko igihe yari ariho baramurwanyaga hari n'urundi rugero nshobora gutanga mu Rwanda ariko ntabwo byaba ari sawa ariko ngira ngo turabaza abahanzi bamwe na bamwe bagiye babaho ugasanga abantu bari kubatuka bari kubasebya nyamara bamara gupfa buri wese agatangira kuvuga ngo yari umwami muri ibi bintu yarashoboye yaragize iki nyamara mu gihe yari ariho bose bamutukaga bamusebya ubutumwa buri muri indirimbo mu by'ukuri ni gukunda abantu bakiriho ntitugakunda abapfu dukunda abantu bakiriho tubahereze indabo zabo tubahereze flowers zabo aho bagize nabi kuko ari abantu nk'abandi niba ari ukubegera tukabaganiriza tubaganirize aho bafite ibibazo tubatabare tubabe hafi kugira ngo tuzarindire yuko batabaruka ngo tubavuge neza nyamara twarabayeho tubarwana yes muri iyo ndirimbo muri flow ya Buddha hari ahantu avuga ati nimara gupfa FM indirimbo zanjye bazazikina ushobora kumara umunsi wose utumvise indirimbo ya Bulldog bayikina kuri radiyo ariko nk'uko yabivuze biramutse bibayeho Imana ibimurinde wajya kumva buri radiyo yose iri gucuranga indirimbo z'umunsi wose ntabwo ari byo rero mu by'ukuri abantu bagakwiye gushyigikirana tukiriho atari ukuvuga ngo umuntu yitabye Imana ngo tujye gushaka indabo nziza tujye gushaka kositime nziza isanduku nziza umuntu tumuvuga imyato ari uko yatabarutse ahubwo dukundane tukiriho ntitugakunda abapfu dukundane tukiriho dushyigikirane tukiriho nibwo butumwa buri muri iyo ndirimbo bana urakoze cyane Riderman by the way felicitation mwakoze album brother felicitation kabisa thanks my man blessings man so blessings brother man mumaze kumwumva ni Riderman ngira ngo ibyo avuze mbyo nako twavugaga ese koko birakwiriye yuko dukunda umuntu duha icyubahiro umuntu ari uko amaze kwitaba Imana we yabitinye nk'umuhanzi nyine birumvikana Rider kandi impamvu ze bazumvikana ariko nibaza ni iki kubera iki dukunda abapfuye hamagare Bulldog tubere nawe ko twitaba ubundi nawe tumubazaho gatoya kuri no rumu kuko bro njewe nzaba hano kugira ngo mumenye ko ndi ni intyoza intyoza mu myidagaduro mu Rwanda niko kubaho njewe nzajya mbereka mbaha buri kantu kose kadamagare Bulldog nawe twumve niba hari ikintu atubwiraho ako wenda mbabaza cyane cyane ku magambo agize iriya ndirimbo katwumve Yes, Buddha. There's a brother named Makachi. There's a fish. That man, I didn't even get a crit reading. Trikufuga Kuriri or Pomuya and Trikino Surahoga Toya, Jirango, Harindi, but Katukufuga, Chanacha never go back. Nasha Kuiba is a hope that a chance since the animal come now, that home not too much and give it. Ongereje gato nago nikumva kubera iki mwakoze ndibwo twa bakunda abapfu kubera iki bakunda abapfu just bakoresha imboga zabo ni iki usanga umuntu ukiri muzima ari bake cyane bita ku mibereho yiwe ariko yaba yapfuye ugasanga benshi barashaka kubaririza ibyiwe ngo bamenye icyo gihe cyangwa se nibwo babonye umwanya wo kumupostinga kandi mu by'ukuri bari basanzwe bafite amakuru y'uko afite ikibazo aba mu bitaro se cyangwa se aharwariye atameze neza ugasanga nyine yapfuye rwose rwo kujya kumupostinga washyiraho utuntu twinshi
twabino na biri ariko byukuri bari basanzwe azikari kibazo cyari ko ntano wabwitayo ari nge cyumwe na avuga nyine ko bize ku buryo ryo muri kwa iki hari amwe mu magambo wakoresheje uvuga ngo indirimbo zanje nyinshi FM izazikina FM zizazikina kubera iki Yes. Ariko icyo gihe umuntu simbyifuje ngo nshakumva ariko biramutse bibayeho usanga indirimbo zanjye zose niza ntekereza ko badafite zihari bari kuzikina rero nibyo ko ari umunsi nyine mba nagize trend bawita umunsi wa muntu nyine ngo ni umunsi wabaye umugezi wanjye tu kubera ko bazi ko icyo gihe ntawe nzaza kwishyuza cyangwa ntagire umuntu wese gukora ibyo ashaka Abana boda urakoze cyane ku mwanya wa duhaye kandi kandi felicitations brother mwakoze kabisa album nziza cyane. Sawa bro. Ngira ngo mumaze kumwumva ni Bulldog Brody OWG. None mara peri cyane Riderman ufana. Yego badanje kabisa. Ndetse nanone Riderman Bulldog naka bafana Riderman. Mwumvise no amagambo afuzi yabyumvi. Byose bose ni guhurira ku mpamvu imwe. Ese ana mangu twatinze so rero mugira ngo ni ipi ni album y'ibishasha to parasifuze zose ziri kuri platform zose z'umuziki mujye kuri YouTube ya Riderman radaso ndo indirimbo ziri muzumve wowe utari wumvira album mwabantu ahubwo ngikirazo mfite ni kimwe ngewe ni ibereje Riderman turi kumwe narafashe tese ibi bintu umuntu hayi muri tari gukomeza kuri kuko gukora ikintu cyiza ni kimwe buriya bisa nko kubona amafaranga gukora ikintu cyiza ni kimwe no gukomeza kugitanga gukora ikintu cyiza ni ikindi so kubona amafaranga ni kimwe kubika amafaranga bikaba ikindi ni bangahe bagira amafaranga kubika bikaba na bibi bararengeje na urimbo yariyo ari insigaranye make akantu ka safe ndi kugukugenza mu cyo kongikana ni ariko ndimo ndakiga mu misiri imbere karaba kare mu bintu bya mbere n'abari mu rakora neza cyane nase rero muturi ko kwera album mujye kuri YouTube channel ya Riderman ari indirimbo zo square shot ziriho atuma basabe bategura umushinga wa video none ibaze yara album ndo kubita video we mana yanjye videos zose kuri ako nyeka babwira Riderman ni muri cyo kigano kabibwira mukore mushooting mujye muri season y'amatora mwireke ivimo tujye gutora twese cyo 15 babizi kwa karindwi gahunda ibi bitwa tumaze igihe kinini cyane tubivuga mwaka atangiye vuga ikintu kigera amatora gahunda ni kujye punze umukandida wacu tayari yaremejwe yego sibyo bakandida batatu basohotse bemejwe by'agateganyo na warimo arimo yego so rero ni ukuvuga ngo gahunda ni 15 kwa karindwi mbibutsa yuko tuzatora celebration tunataha kumugaragara ariko uyu mwaka manange we celebration yo kurahira kwa His Excellency Paul Kagame kuko twamutoye ijana ku ijana apa no 99% ni ijana ku ijana nje bazatwemeje dufata amavideo gusa tujye dushimaka njye mukuba kanye kitora ndi mu mezo nere nk'igikumwe babibona mvuga ati ndamwitore wowe akasaza bavuga ngo ngo byagenze ngo ngo nwe ngo nwe aza ko bavuga ngo nwe nana koze banga kabisa so rero uyu mwaka nyuma ya matora negeza ko bende mana Bulldog bakadukubise nta album ya video yirinda none mu giri hanze bagata kudukubita igitaramo kiri ari album baba suje mwaka bahagaze fresh cyane yego reka uyu munsi nshaka twigena kuri hip hop cyane kuruta ibindi byose nibyo twipanze by'uyu munsi Zero Trap yakoze indirimbo ahita sinabyaye abantu baramwataka cyane amagambo atarakwiye wakoze ibintu bitandukanye no kudisinga no kumwe mwari musanzwe mubikora maybe kuba yumvishe naye makusomvishe muri ndirimbo ya Zero Trap yitwa sinabyaye kuburyo abantu banamwataka akanatumizwa n'ubugenza cya Rebo gusobanura bijyanye n'iyo ndirimbo
Umuhanzi abahanzi b'iki gihe abahanzi b'iki gihe bari dagaduye cyane bagira ku rwego barengera nje wa muhungu namubonye bwa mbere mu gitaramo cya Kamaro tuna ha felicitation by the Kamaro yaratwitse nawe ngira ngo twakivuzeho bwa mbere bwo merukanga yego so nubwo nabonye zo trap kwa platine yaririmbye ariko naje yarangije kuririmba ah cyagiye yes naje yarangije kuririmba so mbona n'umuhanzi ukunzwe yego sha bro arakunzwe urubyiruko uramukunzwe so rero mwabahanzi mwe niba ubona ugireze kuri standard yo kukunzwe n'abantu cyakino haranira gubona utangiye kugenda ukigeraho kora control tangiye utekereze aho niho umuhanzi atangiye gushaka management atangiye gushaka management nubwo yabitamishwa amafaranga ahubwo imugira inama buri muhanzi wose kwisagira umujyanama wihariye ushinzwe kumubwira ati ibintu nibyo cyangwa se sibyo zotra prero asa nkaho yarengereye kuri beef afitanye na Ishkevin na no no agataru ku murongo umurongo mutuku hari umurongo urumva urakorwa kora ko hari umurongo ubu utagomba kurenga uwo murongo rero kurenga niho yakoze indirimbo tuvugisha ukuri irandirimbo iri kuri YouTube iri kuri platform zose nabo yavuyeho by the way yego umuntu urayumva arabivuga kuri kudisinga yebyo yego Ishkevin ariko se ku rwego hazamo n'ababyeyi aricyo kintu dukunda gukora tuvuga ngata ababyeyi bacu ntabwo bari muri bino bintu tujye tuvuga ibintu byacu dusenyanye tugira tudisingana ariko ntugira kuri famiye zacu ababyeyi bacu abagore bacu full stop uwo murongo iyo urenze rero yabyageze kure so ngira ngo ribu iramuhamagaje kandi nagiye kora mbona ngo bamutegetse gukora indirimbo nazonye nundi muhanzi uwo ari wese abahanzi barimo ibishego hari ukuntu arimo ibishego bakazimiza ngo igare ngo ari kunyonga igare nka kinyuma akinyuma ni agaki uhasanga ari akaguru k'inyuma urumva wasanga ariko akuntu hari nkonko kuri t-shirt yanjye nkaraha aba ari akaboro muri ishati yose akaboro k'inyuma nkamenye ndashobora ngo ni ka kaboro kaba ku ishati inyuma cyangwa kavuga kabongosho so akinyuma rero ntabwo wamenya ngo ni agaki kazana kunsutse uwo bita Safi na Platini bari nyingo fata amano kabisa hifate ku amano kunsutse n'icyo ki na hano ni sireng kunsutse ni ni kwa mitsutsu so urumva rero abarape namwe bantu bajezo ni mwige niyo mushaka kudisingana ni muzimize ku buryo twebwe indirimbo yumvwa na nyiri kuwo wandikiye yego abari wo wumva iyo ndirimbo si ngombwa kuririmba indirimbo ngo twese abanyarwanda tutumenya ngo to be honest ari ahantu yararengereye niba bro bya bintu njyewe nayumvishe rimwe kuri beef ya pifura na Bulldog nawe ni Bulldog ntari gitero yashyizemo akazi Bulldog afite ukuntu yameneye kuri Bulldog nako pifura yamenye Bulldog ko nabwo yagiye muri famiye nta kantu ka nyina yigeze avuga ah ngo mama ni ngo mama ni gace ni nka nyoko iyo ka Bulldog birasa Bulldog cyangwa pifura Bulldog eh ubwo nabo rero bari mu bihe byo kugira gute ashe imyaka ingahe ashe ni myinshi ariko bo bamaze gukora bona abagabo baraniyunze ni namaniga madadanze ngira ngo hari nandi bo bafite nyama projet menshi cyane ko y'indirimbo icyo shaka kuvuga ni kimwe mwabahanzi mwe mwandika mu disingana ni mwandike nk'umuhanzi umuhanzi wa danje sha ukora kudisinga twe twarimye ndimbe twa ngo rimwe gusa eva ngo mama hirwe nkura hakomeye niyo ryaba rimwe gusa wenda kuzaba gutuza mama hirwe nkura hakomeye niyo ryaba rimwe gusa wenda ryama gutuza rimwe gusa urumva ko ibintu twaririmbye twa iyo rimwe gusa twaremagana iki intuzimwe inyiki rimwe gusa tubonane rimwe gusa eh nawe tubonane rimwe gusa ngo vasanje naravuze ngo agato kava kwiguye ah ubwinshi bw'uburo sigo buryo shinango nubwo igito nyanga kimwe gusa kituzuza inango ariko kituzuza inyanja ariko kira inyeganyeza ndahuriraho umugisha nabara ngeza mu nzira y'umunezero nyorohereza niyo ryaba rimwe gusa aya magambo duhure tuganire rimwe gusa nyorohereza
nugora poete yamashagaga yamashagaga bwa bushagarira nyine shamugacye rimwe passe passe tu ya seconde muvuga ngo kamwe gusa ya seconde DJ Brian yavuze nubwo rya bi seconde rimwe gusa nubundi ntago rega bi Brian yavuze ko ari seconde rimwe byo guhina mane mu mwakwize kwandika muzimiza Bira gusaba iki kugira wandike uzimiza niba uri mu rapere ko kwa nyawe. Akora pare ko barerura. Burudogare muri baba bakunda abafererimye ngo abarara nahaga kanyina. Bazifata nkaho nkaba twahoze dusangira. Ese nawo ntukumbise. Akanyina nakakiza. Ako kanyina nagaki? Ushobora kuba aragatambaro. Nyina yitegaga none sibyo gashobora gukoraga kanzu nyina yambaraga none uramushinja ko yari yambaraga korasi nyina yahimbye kaga korasi mowe yakunda kuririmba kagwa ngo uje ukaririmba nawe none so nimwige kwandika muzimiza ubwenge bwari bwiza akushabye amugene rengere bya danje c'est au trap urumuhanzi mwiza ufite imana ufite tara nibitari bingibu uzabikora wikora ibintu na ubwa uziko ari bibi kugira ngo bivuminge bi boosting wowe ko ibyiza irandirimbo naga rero tumye abantu bagukunda hari zo wakoze meza tumye bagukunda cyendera ku murongo wa rusanzwe urimo witandukira witana Se izi bifu bagirana mu muziki no muzima sango ntago ziba zirimo buryo banagirana nabi ah bon nje nago mbanze bara bajene ishikefi ni sindabura nawe nazotrafa na turahura ariko nje nivuzeho nkatwe tugeze kugira bifu na boys cera ariko bya bishingiye ku muziki no kuzamura muziki twego umukozi wacu yitwa Gabani Boy wo mu rugo yeah nkuko imbwa yo kwa rock yitwa ibyo byo gusa ugasanga yego nibyo turimo twadisingana turi kutana amagambo abo boze basorinde ngende buka abo boze basorinde mu bitwa bibaye yego twa turi mu modoka turi tuvuye igisenye mu bintu bya Tigo cash twa turi muri twa Tigo cash twa turi kuzenga igihugu cyose so tuvuye rwavura turi mu modoka turi kuzamuka tuyumva mu modoka twa turi mu kimodoka kinini imodoka irimo iyo twa irimo twebwe irimo Kitoko irimo Riderman irimo Dream Boys Nimwe mwakoranye na nyakugendera radio? Ah, bira nindi nagarikira gihe. Yego. Ni bya Tigo Cash byitwa byaje mbere. Ucyo gene nangwa ngo simukadwe kagera ngo simbyibuka neza. Yego. Iyo modoka rero na Magic de Black ara irimo. Aha. Twumva indirimbo bita bibaye. Twaje turi ubundi imbere indirimbo yasohokeraga muri Sunday Night Star Forum Salus Relax. Yego. That time was on hari Sunday tuvuye rubavu urumva twaje turi kumva Sunday night nijo tujya kumva twumva ngo bibaye nagiye kumva nge numva ngo nubwo kwifuza ari cha yeah imbere imana nabayemera sinapfa numva neza mu byukuru uyu mwari namwemera numva nahemuka numvishije vasi mita mbwira Jimmy twarimiraga na Courage ndabwira ati iyo ndirimbo mwayumvishije muri andirimbo harimo backing za Courage kuko bayikoreye muri Bridge Record kandi Courage yakoreraga hafi na Bridge muri we harimo irandimo ngo yitwa bibaye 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 akanko no bayikuye ku ndirimbo yitwa yari kibe siniseme siniseme kama unapenda kura sinidanganye bibaye bibaye akankunda nakwicara nkatuza urumva navuye ndirimbo ayo mate ibyo mbimenya ni Courage bitubwiye Courage avuga ngo yarabekinze niba ngo sinzi ibintu abafashemo kwandika ndamubwira ati wari bifashe igihangano nk'iki ngiki wa musko uragitanga namurebye murayiba amaje yumva ndi gutuka Courage kumbi iyo ndirimbo twese bose turi kuyumva amaje ata hehe abari mbabazi arabirukanye abirukanye dore muziki murawusezeye amaje ni kwantresha ati umuziki murawusezeye muvuye ku mugaragaro nimwumve ni bose icyo gihe twadufite twese tujya muri studio automatically
twageze kigana aho twagiye kuryama twase dukomeza muri studio turavuga ngo niyihe ndirimbo twakora mu maguru mashe igati bagize abantu bantu bibaye nibwo twakoze ndirimbo natwe yitwa reba uwo mwana agenda neza aseka neza arahebuje nibwo twatwikubita turayisohora natwe ibyumwe bibiri gusa nako twese tuyikuraye danza kadulo delede ako mwanika indirimbo gufata note urumva no huyu yazi club banga atanze sa tura abahungu muri Sunday night ndabyibuka twagiyemo umuntu bitama kakarango na Aristo baravuga ati just family kuva mwabaho iki gikwa dufite za turiho dufite za bareke dufite za bindi moje pense Mike Aristo baravuga ati mwabahungu mwe kuva just family yavuka mukoze indirimbo mu minota 33 tukiva muri studio kuronshinga indirimbo yacu uwo bita DJ Adams abahaye SMS ari Mike Karangwa arabwira ati just family bayishishuye niba babeshya ati mushaka indirimbo bita danza kaduro Adams yari umugome we sha DJ Adams ndari umugome ku rwego rutabaho Aristo none kwa kuntu twatiri gutaha tukiri kumva Sunday kugira irangire twumva Mike ati yo just family mwe mwatubeshywe nge nagiye kuva muri Sunday night bazamuye indirimbo yacu ngira ngo yafashe ngiye kuva bayishe bayikata bayita za madanza kaduru batubati batuvumbuye abahanye ariko ntago byabujije arahebuje guhitinga ubu ngubu sikare bwenge bimenya kare gishishwa abantu benshi nakanaga wazi ko gishishwa ariko ntago byabujije guhita icyo gihe rero twadufite bifu zishingiye kuki ku muziki yego icyo gihe Dream Boys zazi dukubita bera bera na kitoko sha ndashaka kumva mawe no bera buriya yari yacu na kitoko urya se kitoko yarabamagaye aranyamagara ambwira ati rero hari umuzigo mfite nshako dukorana bo fresh no twebwe kubera ibyo bora twatimo byatuwa byamaze nk'amezi nk'atatu kitoko yagenda rekodinga twe tubura umwanya wo kujya kurekodinga no kitoko kandi nawe muri yo twaga turi kumwe na Dream Boys muri kumwe kera kabaye numva bera ndabwira ati rese umusa nzagenze gute ngo umwana mwabuze umwanya wo kuza kurekodinga ngira ngo umwanishe amazi indi mbona sa tuguca amazi kitoka mu star kuturusha gusa twari inshuti nyine turababa numvise bera ndavuga ati ndajya muri studio ngiye muri studio nguramo kuvisa n'uyu munota nifuza ko wanyorohereza urumva mpita nkura abonyorohereza kandi same producer wakoze bera naye se ngenda rikirikira batirikiri dukeneye natwe atadukubita amanyorohereza twakuranye na nyakwigendera Jay Paul wanjye utuze niba ukinkunda izo rero izo bifu twe twakuraga zari bifu zishingiye kuki ku muziki nta rwango rw'abagaruwa twahuraga makansi nko konse twaraganiraga ariko ubu uyu munsi niba bageze ku rwego batukana bya nyabyo iyo ni izo ni bifu cyangwa harimo urwango nyuma y'ibyo bintu none se bahuye Kevin aramusabye na Zero Trap yaramututse kuri nyina kuri byagenda gute umubyeyi wanjye umuzanye muri zino game tugahura ngiye byagenda gute nasekurana twikomereza biteye ubwoba reka turaze kuri iki kintu wabonye gute video ya Element koze indirimbo nziza kabisa muzigo wa danje mute mwabanyarwanda mureke nabwiza ukuri Element yakoze indirimbo nziza sifite video ya danje kabisa ndakurerekera kure ndirimbo ya Bruce Melody ndongende indirimbo ya Bruce Melody yitwa Soweto yego Soweto ni mureba video yayo indirimbo ya Element ni nziza biranagaragara kuba bajya namuhenza nayishoye amafaranga ariko bakoze one take bakoze shoot imwe location imwe byagomba kurangira sinzi ukundi niko batekeje kubikora ariko hari ukuntu shuti imwe rukasi imwemye ibintu bimwe birambira abantu gusa umuntu ayikoze ni umuhanga sigade ni umuhanga yakoze uko ashoboye indirimbo iba nziza yaranaheza abonye ko banagiye muri Kenya n'abayikoresha ari na mama sayi nyine irateguye iriya video
Asha, uyu mwana azabirukansa mwana. Element. Element arabirukansa. Indirimbo imwe yazanye style nk'iya Medi. Indirimbo imwe mu mwaka. Ikaba virusi akajya kwiryamira. Erega erega Element gwe ko ari numu producer. By the way. Element numu producer. Numu producer wari ufite inzozi zo kuzaririmba. So agiye mu kurimba ibirimbo byinshi cyane rero yashiduka atagiye gukora indirimbo z'abandi asigahugira mu muziki gusa. Kandi none uzarebe kwitonda rero. Kwitonda k'umuntu gutuma sodi ikintu kizima. Ne nibyo. Ibirimbo byinshi cyane bidafite icyo bivuze. Wa ufuma wisora kamwe uzamutumira mu gitaramo umva amafaranga guca. Eh. Niko zatumenya ko ibintu byahindutse. Oya se. Nuko baga nakinya. Jewe nza abantu bagiye gushaka element bashaka kumwe igitaramo ibuge cya Uganda. Ubwambere abantu bagiye kuderenga nawe nandi kumwe nabo dutandukana bagiye kuvugana nawe byabaci 10,000. Ku ndirimbe byiri. Cyo gizare byiri zare. Zare byiri. Zare byiri. Ako ngo azirimbye 40. Yirangije indirimbe byiri. Ashatse n'indirimbe imwe yirimba isaha yose. As long as ikunzwe abantu bari bayikuririmba akuramo n'umupini shot niko ndirimba imwe twikomereze utegeze gemba ari kindimba ya Bruce Melody twa Soweto mw'abanyarwanda mwe nibwo muzavuga je murumvisha ibihwa sinzirimba ari byo bona kizi ngagiye kuririmba inde kizi kizi producer bona ndikubinze ako nawe yabikora yabikora none se erega nabatekino nabatekino n'ama producers yego kwese kibazo niko abantu don't just is a producer none se why mu Rwanda biba mukagira ikibazo ni kingiki n'indirimba ndumuhanzi ndumunyamakuru nkarimba n'umu producer agabit keze nzajya nkiha promotion kugira ngo nkebate duhanganye w'umunyamuziki nzajya mukana none se ubone aba producers agurisha amabiti yo waba uzi process yo kuba umuhanzi kugira gukora indirimba kugira nasohoke njewe ndumuhanzi mbamagara producer tugana gahunda nkajya muri studio tugatangira tugacura beat tukayicura bigende no kundirimbo yange hari ukunuza ufite indirimbo yanditse na melody yayo biroroshye guhita bagendera kuri iyo melody yawe bagakora amanota ajyanye niyo melody hari n'igihe ugiye ntwati njye nacyo nakimwe mfite ngiye gutangira guhera kuri zero no muri studio mugacura beat muri kumwe biti kaza mugashaka mugabanza gushyamo ibyo icyo biti bishinwa konza gushyamo igishinwa igishinwa ma kugishiramo ucyagishinwa masoka igishinwa nimero nimero dushiraho iyo ushyamo igishinwa nimero dufite yewe fresh mwana ari ndirimbe byiri zasokanye igishinwa ari ukuntu ushyamo igishinwa kugira ukore melody none ugasubira inyuma cyagishinwa kugenda ugikuramo ushyiramo amagambo ugikuramo ushyiramo amagambo iyo ufite igishinwa birakoherera kwandika yego icyo gihe rero wakoze beat yawe ukugurisha indirimbo yo ubishaka kugurisha bakayiba muri studio bakayikwiba uzahantu bayiba nuko uba warangije gukora indirimbo n'amaga waranandi codinze cyangwa se wakoze beat uri gendera beat agahita avuga ati beat ariko wayirye icyo gihe abagiye kuguhemukira ariko iri umuhanzi wa nyawe ni gute bakwibigihanganuza ari indirimbo imwe ihuriro n'abahanzi babiri ba nyawe indirimbo yitwa naremeye wowe Nareme wowe wowe ajye muryo biri butandukanye gute se Ivri afite indirimbo yitwa Nareme wowe igendetse kure n'amagambo yose Narine sana akaba afite indirimbo yitwa Nareme wowe igendetse kure n'amagambo yose oya naza kubyumva koze kubiceki naza kubicekinga numva yego turi kumfata uyu mwanya ngushimire Bahati ku mwanya wawe ibintu byite nka sample turateye ikiganiro cyakasa utwe mu minsi mikiri imbere kuko ngufatiranye nk'umuntu kwa tumaze tudakora ikiganiro ariko aho piko ibintu byose bigenze neza cyane gushimira ku mwanya wawe nshimira abari kugiye gahunda za Fluidity TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier mugire ibihe byiza thank you turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozo 7/8/43/87/87 undi urugero rw'ibiro byawe
Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, niji nziza, niji wabona muri alimentation yes ikwegereye, niji wabona muri supermarket, niji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo karindwi 8/22/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa.